ibikorwa bye nibyo bimubwira ngo epfiriya ntiwanyu n'umutima we ahubwo wenda kuba mwanganya akabikubwira ntiyabishobora ariko hari abantu benshi bari mu rusengero bazi itike bakatishije ko ari igepfiriye bitewe n'ibyo bakora ku manywa na nijoro kandi bakabikora babishaka n'ejo bakabyongera bafite imitima imeze nk'ibicamuke utumvira intumwa n'abahanuzi naho wapfuye yazuka ntimuzamwumvira Imana yashyizeho uburyo bwose bwo kweza umugenzi utazezwa ngo ajye mu ijuru azaba yarizize umusaraba mwese abadukurikira aho muri hirya no hino ku isi reka tubasabire umugisha kandi tuvuge tuti umwami Imana anezeze imitima yanyu. Nitwa Ikuzo Emmy, tubana ku Ihumure TV kandi kenshi tubana muri ibi biganiro bitandukanye. Turi kumwe na Mama Charlene. Mama Charlene, Yesu ashimwe. Umeze neza? Amahoro. Biragaragara rwose umeze neza, urakeye. Imana yabwe icyubahiro ku bwawe. Hanyuma suhuza abantu abadukurikiye ku Ihumure TV. Ndasuhuza abantu bakurikiranye Ihumure TV, amahoro y'Imana nabe muri mwebwe. Amen. Tukumenyereye kenshi uba wasetse ufite ibyishimo ibitwenge, ndimo ndahengereza ngo ndebe neza ko noneho hari icyaje. Urakoze cyane. Nayibonye Imana igumugisha. Ndashimira abantu bose twabanye mu biganiro byatambutse, Imana ibumugisha. Mwese abamaze gukora subscribe mwarakoze cyane. Hanyuma namwe mutarayikora ndabasaba kuyikora kugira ngo Imana iduhane umugisha. Aho tugeze ni heza kandi si habi, ndagira ngo noneho dufatikanye gukomera muri ubu buryo. Mama Charlene, twabanye mu bihe byatambutse na none munsi dukomeje kubana, ariko noneho kenshi dukunda kugaruka ku by'Imana ikora ndetse naho Imana izaducyura umunsi umwe. Kandi umuvuga butumwa. Hanyuma nza kwibaza kubera iki kenshi abantu iyo bavuze ngo umuntu yatashye nta kiriho barababara bakarira, kandi n'iryo rembo tugomba gucamo nk'umurokore kandi nk'umuvuga butumwa. Ubundi wumva buri wese adakwiye kunezezwa n'urupfu? Umuntu wese yakanejejwe n'urupfu, ariko ntabwo ushobora kunezezwa n'urupfu ucyambaye n'iki kibiri. Iyo ugeze Imana ugasogongera cyane nk'umuntu wenda kwitahira, iyo umuntu ageze Imana akagira amahirwe yo kwerekwa urwo rurembo ari mu marembera arimo kugenda apfa, akerekwa urwo rurembo, niwe wishima ukabona arasetse, kuko iyo asigara areba iki kibiri akabona ni ibinyo biri kujagata, yareba aho ari kuva n'ari kujya akabona ntibihura. Niyo mpamvu hari abazajya bapfa baseka cyangwa bati nimungirire vuba ndagiye ndatashye, ukabona arishimye. Ariko uri muri iki kibiri, uri muri uyu mubiri, mu banzi batatu dufite muri iyi si n'uyu mwanzi w'umubiri abamo, nta muntu ushobora kumva ashatse kuva muri uyu mubiri akiwurimo, naho yaba ari umukecuru. Niyo mpamvu uzabona bamubitana kwa muganga kandi amenyo yashizemo ntakibona, ni ukubera iki kibiri. Ariko iyo umuntu amaze gusogongera kwerekwayo, abantu benshi bagiye bagerayo ngo iyo babone iyi si, ngo babona ngo ukuntu ngo amashanyarazi, ngo twacanye amashanyarazi twafite iterambere. Iyo bareba iyi si yose ngo bayibona ari umukara, hanyuma urugo rw'umukiranutsi cyangwa aho umukiranutsi ari akabona ni nk'akanyenyeri kari hano, akanyenyeri, ariko ubundi isi yose iba ari umwijima. Rero uri muri uyu mubiri ntabwo ushobora gukurura ijuru ngo wumve ushaka kuwuvamo. Rimwe na rimwe bari mu bihugu by'amahanga ngo hari ubwo wumva bakumbuye iwabo, wamubwira Kigali akumva disi ni heza, hanyuma ngo akumva arahakumbuye. Ariko ntiwabwira uriyo utari uwinaha ngo yumva akumbuye Kigali, kuko atahazi, atari n'iwabo. Hanyuma abadukurikiye muri uyu mwanya kenshi na kenshi bagira umutima wo kumva batinye gutaha, barakora dukoresha ijambo gutaha urupfu, kandi iri rembo twese niyo tuzacamo. None abadukurikiye muri uyu mwanya aramutse ari umurokore tumubwire ngo uko byagenda kose, hoya uko byagenda kose iyi ni inzira, iyi ni inzira. Ubundi urupfu Yesu yarugize irembo, kandi burya Imana yenda kugucyura, iyo Imana yenda gucyura umuntu wayo uvuga ngo agiye gutaha, ifite ukuntu iba yarabishyize muri wowe mu maraso no mu misokoro, ukumva urashaka kujyayo. Yego.
Okay, hanyuma iyo wumva ushaka kujyayo uyu munsi hari igihe wumva ijambo rivuga ngo muri Bibiliya ngo ntituzapfa tuzarama. Benshi ukumva barimo bararirimba. Kuko ze ntabwo tuzapfa tuzarama. Yego tuzarama kuko na nyuma y'urupfu tuzongera kubaho. Abantu bazapfa bagaherayo cyangwa bagapfa kabiri. Hari abantu bazapfa kabiri, hari n'abazapfa bakazuka bakongera kubaho. Umuntu w'umunyabyaha azapfa urupfu rwa kabiri ntabwo azongera kwibuka. Ariko ba bantu bera bitunganyije bakiri muri ubu buzima, Imana ikazavuga bari tayari cyangwa bagakurwa muri uyu mubiri baramaze kwezwa bagapfa, nibazuka bo bazongera babeho. Niyo mpamvu tuzabaho ibihe byose. Ariko umuntu uzapfana ibyaha azapfa n'urupfu rwa kabiri niruza yongere apfe bwa kabiri. Noneho ubutazongera no kubyutsa umutwe. Uko buriya impfu zizaba ari ebyiri. Tuzapfa urunguru rusanzwe rwa buri wese, ariko hari urundi Imana izica abanyabyaha. Burya ni nayo mpamvu ubona itureka tukidegembya. Iratwibikiye. Yibikiye abantu. Impamvu ubona ireka abicanyi bakicana, abarozi bakaroga, abantu bakayituka, abantu bakayigomera, bagakora ibyangwa n'Uwiteka birenze kandi bakanabikora bari mu nzu yayo. Abantu bakica abantu b'Imana bakabahohotera. Imana ikanuma burya yarabazigamiye. Urupfu rwa kabiri nirwo Imana izihimuriramo abanzi bayo banze kuyumvira cyangwa bakoze ibyo idashaka. Ni nayo mpamvu ubona abantu b'Imana bababara bakongera bakababara, kandi ifite ibyo kubasetsa, ifite n'ibyo kubanezeza, mbese bakabaho nabi. Ukabona muri make n'umuntu ashobora gupfa ari umukene cyangwa agapfa arenganyijwe cyangwa agapfa afite ari mu byago no mu makuba. Ntabwo biyitera isoni kuko hari umunezero yababikiye. Hari umunezero Imana izanezeza umugenzi. Haleluya. Hari umunezero Imana izanezeza umusore wagiye atarongoye. Haleluya. Ku buryo atazarekrama. Wagiye atarongoye. Nyine hari umuntu upfa atarongwe, buryo umuntu upfa adashatse umugore rwose abababaje. Ariko kuko amaso ye azareba Imana. Ubwo umuntu mbabazi ni umuntu uva ubura isi akabura nijoro. Hari abantu bazapfa bagapana inzara n'abapfanye inzara kandi barubahaga Imana. Muri make Imana yaratwibikiye natwe. Iri kuvuga ngo nubwo ubabariye inaha ariko naguteguriye ibitwenge by'iteka. Niyo mpamvu rero abagomba guhembwa inaha ntabwo ibahemba uko bikwiriye. N'abagomba guhanirwa inaha ntabwo bagomba kubahanira inaha. Niyo mpamvu uzabona abanyabyaha ibareka, ariko yiteguye guhana. Merita. Ahubwo umuntu utayitinya niwe ntinya. None se ubona urabikora nko kwihorera ukibwira ko mbonye nawe, ariko nzaguhana, nzabishyira byose ku murongo ndetse ku mugaragaro uko bikurikirana. Ntibakagira ngo rero hari izindi mpuhwe bafitiye. Yarabibikiye. Ibitsi hano ku bayigomeye, ibitse n'ibihembo ku bayinejeje. Yego. None iyo muvuze ko benshi bavuga ngo ibyaha ngo hari ibyaha bikomeye kandi imbere y'Imana ngo ibyaha byose bingana. Okay, umuntu ufata ibyaha akabishyira mu byiciro biramureba. Nta cyaha na kimwe kizajya mu ijuru. Umuntu wica umuntu n'umwicanyi, ariko n'uwanga umuntu nawe n'umwicanyi. Niko Bibiliya ivuga. Umuntu usambana n'umusambanyi, ariko ngo nureba umugore wundi akamwifuza ahubwo akabura inzira basambaniramo, nawe ni umusambanyi. Yesu yaravuze ngo mwibwira ko naje koroshya amategeko no kuyakuraho, ahubwo naje kuyakanyaga, naje kuyakomeza. Nta cyaha gito rero ni gikuru, dore ko muzi kubishyira biriya ni ukwiha amahoro. Baba bagira ngo basinzirize imitima yabo akanya gato. Ariko iyo bavuze gusambana ko usanga abantu benshi batunga agatoki abagabo. Bareba abagore b'abandi. N'abagore barareba ntibakabarenganya abagabo bonyine. Ari abana akubu se, ari abana, ari abakecuru. Usanga umukecuru avuga ngo Imana imbabarire gusambana. Ntabwo ari abagabo gusa, ni abantu bose batewe na shitani nyine. Okay, hanyuma rimwe na rimwe hari ubwo tujya twibwira ngo Imana izaturera. Izagiramo imbabazi. Ishyiramo imiyaga. Nyine izashyiramo imiyaga. Uko biri kose nta miyaga Imana izashyiramo iruti yidushyiriramo. None se reka nkubwire,
iyo umuntu afite imyaka 50 akayigeza ari umunyabyaha, Imana itamuniga, itamujyana muri gereza, itamuca ukuguru kandi yaraciye abandi amaguru, itamuhombya yarahombeje abandi, itamugirira nabi yaragiriye nabi abandi, ugira ngo Imana ishyiremo imiyaga irutiyo? Abandi bo yabahoye iki? Abandi se abo uvuga yahombeje? Hoya, guhomba kw'abantu no kunguka kwabo byose biyihesha icyubahiro, no guhomba ibikorera abarokore n'abayubaha. Ahubwo ndi kubara umuntu ushobora kuramira mu byaha akagira imyaka 80 cyangwa 100, cyangwa akagira imyaka 30 na 40, ugira ngo Imana ishyiremo imiyaga irutiyo? Ubwo se nimba umuntu ateze imodoka agiye gusambanira ku Gisenyi, Imana ikamucungira umutekano, iyo modoka ikagenda ikagaruka mu mahoro, ndetse nimba ari n'umugore umugabo ntabimenye, nimba ari n'umugabo umugore we ntabimenye, bakabikora bakageza ubwo bateraniye amada bakajya kuyakuramo, Imana ikabacungira umutekano, hari imiyaga irutiyo? Ese ubwo iyo umuntu yishe umuntu akavuga ati Imana babure ntibazamenye, Imana ikamushyiriramo imiyaga koko ntibamumenye, byaba ni ngombwa bakarenganya abandi batamwishe bakaba aribo bakatirwa bagakomeza kwidegembya. Yahinga Imana ikagusha imvura mu murima we, yacuruza Imana ikamuzanira abakiriya, yajya mu muhanda ikamurinda impanuka, hari imiyaga irutiyo? Si umukobwa agiye gukuramo inda ya mbere, Imana ntahwane nayo, iya kabiri ntahwane nayo, hari imiyaga irutiyo? Ese iyo umugabo akuriye avance, babyita kukurya mbushe, akaza kakuniga ari umurokore, kakuniga njye muginga we nubivuga nzakwereka. Umugore akabura ifoto ajyana muri ribu, akabura video na audio, akabaho umugabo akahora mu rusengero, Imana ikamureka koko mukozi w'Imana, muraho Imana ikamwihorera, imiyaga irutiyo ni kandi yanize umugore. Sawa rero, ibintu dukora byinshi Imana idushyiramo imiyaga ku munsi w'imperuka. Nta miyaga ndakurahiye, ijya ngo sizanegosiya natwe. None ko bavuga ngo tuzacirwa imanza, ariko abamwemeye nta rubanza. Umuntu wese wamwemeye akamwemera mu kuri no mu mwuka, agakora ibyo gukiranuka kiri muri ubu buzima, nta rubanza ngo bazacirwaho. Nese ko nitwita abakiranutsi tuzatwisha Imana nyabinyoma? Buke nitwita abakiranutsi, impamvu twita abakiranutsi ni ukubera amaraso. ubwo rero turabakiranutsi, urayafuhira se? Okay, ibyo dukora byose abatayemera se erega wijya kubavuga, abatayemera nibo bagiye kwa abatayemera. Ariko harabanigana kwa ko navuze baniga abagore kandi barayemeye. Ntabwo wayemera ngo ubu ukiniga umugore neje ukongera se, hagusuzuguka mucapura. Abagore barasuzugura hano, kamucapura wese iyo yawamusuzuguye akugira ati ariko umugabo mu rugo rwe agomba kugira ijambo. Sawa bani mbabarire ribu ntikumve mumubabarire uyu mugabo bindavuze n'Imana yamwejeje. Mama Chanel, rimwe na rimwe hari ubwo benshi bavuga ngo bibeshye urugo kandi ntaryo. Kamubwire nta muntu ushobora kwibeshya ijuru, kereka ushobora kurivuga mu kanwa ke kugira ngo yinezeze cyangwa yemeze, ariko nta muntu muri we ushobora kubeshya umutima we ngo uzajya mu ijuru kandi azi ko atazajyayo, kuko umuntu uzajya mu ijuru aryiyumvamo akiri muri uyu mubiri, n'umuntu uzajya ikuzimu abyiyumvamo akiri muri ubu buzima. Uze hari umuntu utazi yajya? Ubu natega imodoka ijya mu mujyi nkayoberwa ko ariho ngiye kandi njye wayiteze. Buri wese afite itike yicaranye ntakagira ugushuka. Ubu mu rusengero hari abantu babizi ko bazajya ikuzimu, nabo babizi akemera kuza mu rusengero ubyo atahaza, azi ko azajya ikuzimu. Abakozi ba shitani se bagira amahembe, ibikorwa bye nibyo bimubwira ngo epfiriya ntiwanyu n'umutima we, ahubwo wenda kuba mwanganya akabikubwira ntiyabishobora. Ariko hari abantu benshi bari mu rusengero bazi itike bakatishije ko ari igepfiriye bitewe n'ibyo bakora ku manywa na nijoro, kandi bakabikora babishaka n'ejo bakabyongera, bafite imitima imeze nk'ibicamuke. Hari n'umuntu wicara akakubwira ati n'ubundi numva ntaryo nzajyamo, kandi impamvu aryumva si uko Imana yamubwiye ngo ntaryo uzajyamo, ni imirimo akora tutazi. Wakaba atakwiyumvamo ko agiye kurishakisha se. Ariko si ijuru waryiyumvamo gute ko atari ryo upfa kwiyumvamo? Ibikorwa ukora nibyo bikwemeza kuzaritaha. Nibyo kuvuga ngo ijuru ni ubuntu, mwakunze ibyo buntu murakabye.
ariko ubundi iby'umuntu bibaye amaraso ya Yesu ku buntu, imbabazi ku buntu, n'ijoro ry'ubuntu. Mukomere cyane. Oya, dushobozwa gusa byose na Kristo duha imbaraga zo kunesha no gutsinda. Ariko mama Charles, mw'isi dufashe igihe mu ntambara, hanyuma umukristo wo watsinzwe yagerageje agatsindwa. Nakureka nkubwire, umuntu uzavuga ngo yatsinzwe byarangiye ni umuntu uzapfira mu kabari, ni umuntu uzapfira ku mugabo w'abandi, mbese akajya gusambana agahita agagara. Ujye uhita umenya iyo yakatishije ni yepfiriye, agapfira ku icupa kandi yari yararivuyeho. Ariko umuntu ugihumeka, impanda ntiravuga, imbabazi z'Imana ziracyahari. Ntabwo waciraho umuntu iteka ngo yananiwe kandi agihumeka. Iyo umuntu agihumeka imbabazi ziba zihari, kandi Imana ntabwo ijya igira umupaka wo kubabarira. Dusa n'abagana ku musozo, kenshi usanga abantu ngo ari abacamanza, kandi dukwiye gucirana imanza. Aya ni amagambo benshaka guhuza. Gucirana imanza, gucira mugenzi wawe urubanza ntibikwiriye, ariko nanone numubona mu ikosa nutamugira inama akarimbuka. Suzoza ufite ikosa, none nduca imanza ntitugire abantu inama cyangwa buri wese yirwaniza. Okay, abantu rero bavanga ibintu. Kuburira umunyabyaha ngo ave mu byaha bye ntaho bihuriye no kumucira urubanza. Kuba wabona umuntu mu ikosa ukamubwira uti mwene data, ibi bintu wibikora bitazakurimbuza ni bibi. Erega bisho no kutakurimbuza bikabangamira n'abandi ibyo ukora. Ariko guca urubanza dore nuko bimera. Uriya muntu azarimbuka, dore mu inzoga azarimbuka, se hari ijuru mufite? Imana se ntigushaka kugukura mu kabara kakanya. Gucira umuntu urubanza ni ukumukatira urwa burundu. Wamubona mu cyaha ugahita ugira ngo yapfuye bamuhambye, kandi umuntu akora icyaha mu gitondo nimugoroba akakihana. Ni nayo mpamvu nimba turi n'abakirisitu ntabwo dukwiye gucira imanza abatarakizwa, kandi harimo abazabidutangamo. Hari abantu bazaba ba mbere kandi bari inyuma, hari n'abazaba ba nyuma kandi bari imbere. Mu ijuru ntawe uzinjiza undi, mu ijuru nta santima z'abantu zizakora. Umuntu ashobora kujya ahantu yakerewe abandi binjiye akagira abantu bamwinjiza, sibyo? Hari ibintu tumenyereye, ugakererwa ahantu runaka bitewe n'icyo uri cyo bakagukatisha ukinjira, ukajya ahantu watinze umurongo ari muremure bakagukatisha ukinjira. Ariko mu ijuru nta kimenyane kizaba gihari, nta kizaba gihari. Ntuzabwira Imana ngo koko guza ukuntu namanyuraga naranasaturaga we narabwirije iyo miye. No, ntabwo kubwiriza ari ikintu uzazana imbere y'Imana. Kubwiriza biri mu mirimo Imana izadupimira ko twakoze uyu murimo. Ariko gukizwa no gukiranuka niyo tike, kandi ku itike umuntu yicaye ayicaranye wenyine n'uwo wabyaye ntiwamwandikishaho. Ubwo rero guca imanza ni ugucira abantu witeka ko ibyabo byarangiye bazarimbuka. Ariko burya kubw'abantu bashobora kugukatira ndetse burundu. Ariko kubera Imana iteye ubwoba. Hari abantu bajya mu ijuru ukabona baragiye. Hari igihe umuntu aba umusinzi agakora amanyanga akagira ati kuri finali rwose abantu bakamusengera akarijyamo. Imyaka yose yarimanyuriraga amazi, yarigiraga mu bagore, yakaginjiramo ugasanga wa murokore wabaga mu rusengero ahahora ku manywa na nijoro. Kuri finali akagira intege nke cyangwa akagwa. Hari n'igihe tubona ngo baraguye kandi mu gakiza batarigeze banahagarara. Aha hantu rero n'Imana ifite umwanzuro wa nyuma gusa. Ifite umwanzuro wa nyuma, ariko umwanzuro yarabuduhaye. Ariko buri wese kandi tubonye ko n'umuntu ku munota wa nyuma none se ku munota wa nyuma n'Imana ibimwambuye ubugingo cyangwa aba yarasubiye mu mirimo mibi ya kera yari yaravuyemo. Erega ngo sikize imbere inzira ebyiri izukwiye kunyura. Nk'ubu ngewe nzi ikintu cyanjyana mu ijuru, nzi n'ibizandimbuza. Ubwo se nimba inzi binjyana mu ijuru, nkaba nzi inzira nkwiye kunyuramo kugira ngo nzarijyemo, ndayizi. Hanyuma nintandukira nkaca mu yindi, kandi nayo nzize ko ari umwijima, nzajya kurenganya Imana se? Ntabwo narenganya Imana. Yavuze ngo shyize inzira ebyiri, iy'ubugingo n'iy'urupfu, yo kurimbuka. Hitamo kuko nta kugiza inka, naguhumekeyemo umwuka w'ubugingo.
hitamo wowe gusa. Nimba ari mu kabari bariho nyura, nimba ari mu rusengero hanyure, nimba ari mu manyanga hanyure, nimba ari mu kuri hanyure. Ntibakarenganye Imana. Kandi ikindi, Imana yashyizeho ibintu byinshi, yashyizeho amazi yo kuhagira abagenzi, yashyizeho isabune yo kumesa imyenda y'abagenzi. Imana yashyizeho abakozi b'Imana kugira ngo abantu bahindurwe n'ijambo. Yashyizeho umuyoboro wanemeye iki nanze iki. Ibi mubona twirirwa tuvuga dusarara bamwe badutuka, nta yindi nzira, ni muri iri jambo twirirwa tubigisha. Mwitwara uku nguku, mubigenze uku. Nta na rimwe Imana iteze kuza ngo ijye hano kuri kamera izohereza n'amasharirene ababwire ngo nimwitware gutyo, nimureke ibi ngibi, kuko ubumva ndi akanwa k'Imana. Nuzana ibintu byo kundebera ku rutugu, byose ni hahandi. Imana izavuga iti naravuze nyuze muri Emerita, naravuze nyuze muri runaka. Nimutumvira intumwa n'abahanuzi, naho uwapfuye yazuka ntimuzamwumvira. Imana yashyizeho uburyo bwose bwo kweza umugenzi. Utazezwa ngo ajye mu ijuru azaba yarisize. Okay, mbere ko tugusezera, uri umuhanuzi. Abahanuzi benshi hari ubwo bahanura urugero nk'abo, ukabona ari umuhanuzi uhanura afite igitsure cyanda gukubita, ikinyafa gifite hafi yaguhondagura. Hakaba n'umuhanuzi uhanura disi ukabona afite impuhwe. Kuki abahanuzi bashobora kuba ari babiri kandi bose batumwe n'Imana, akabona afite umwuka usa n'utandukanye? Uko biri kose n'Imana n'umubaji w'imitima ntabwo yayiringanije. Ubwo se abantu bose bazara imiyaga. Mwana ubwo se wowe ubwo se mu rugo mu bana uba ufite wenda utaragira nk'abanjye, ugira ngo amakosa y'abana namwe. Umwana wagiye kuzerera ntakubwira agataha nijoro n'urugero, nta mwana ndagira wenda ukora ibyo ngibyo, ariko mba numva yaba mbabaje. Hanyuma na wa mwana umaze gukaraba ugasanga yisutseho ibitaka, ubwo abo bana wabahana kimwe. Uwagiye kuzerera niko waruri hehe, waruri none sambwira waruri hema. Iyo ari kumusekera aba ari kubona ko ibyo yakoze ari byiza. Ariko niko wagiye he, wagiye ryari, ubuvuye hehe, ugafata n'umunyafu ukagira ute ukamunyuzaho. Hanyuma rero wisutseho ibitaka, kuki wisutseho ibitaka? Haguruka, ndase haguruka, ukamunyuzaho agaye. None ni gute abana bawe utabakangara kimwe, ugasanga ugashaka ko abana b'Imana bakangarwa kimwe cyangwa babwirwa kimwe? Ako niyo turemye turabayo. Sawa, njya mukomeza mwitereke ngo muri abana b'Imana. Kuba abana muri abana b'Imana byonyine nibyo bizajya bituma ibahozaho ikiboko. Ubundi se tarakubyaye yabigushakaho iki? Wabikira rikavuga iti ibyo ni akazi kawe, none ko utari uwanjye ariko uri umwana w'Imana. Reka nkubwire ikintu, urugero rumwe nimba nkirwibuka sinzi. Hari umuntu wabajije Imana ngo kubera iki abantu bakora amakosa ukabihora, ngo bagakora amakosa bari mu nzu yawe ukabareka. Ngo Imana iramubwira ngo none se ngo wigeze ubona umugabo ujya gufuhira umugore utari uwe? Abageze atyo. Hanyuma Imana irongera iramubaza ngo none se ngo ko abantu bagukorera kandi ari abanyabyaha bagakora imirimo itandukanye ukabareka? Imana iramubwira ngo none se umuntu aje kuguha umubyizi mu kwawe wabyanga? Umuntu aje kukwaka isuka akakubwira ngo njye kuguhingira iriya mishike yawe, tuvugishije ukuri ntiwamukwikirira ishyashya? Ye baba data we, wenda kandi yamubajije ni kamwe sindi kukibuka, ariko se koko mbwiza ukuri umuntu aje kuko bishatse kuvuga ngo muri uyu murimo hari abantu baha Imana umubyizi. Yari gukeneza Fadi, none se ubwirije abantu bagakizwa ukazajya ikuzimu hari icyo biyibwiye, ukaba icyapa ukabayobora ubundi ugasigara uhahagaze? Ntabwo Imana yahomba mu kuvuga ubutumwa bwawe haza benshi. Ariko wowe muhuye wayibaza iki? Imana Yesu we. Haleluya. Tuhuye se ahubwo hari igihe ntayibaza. Yoyo yarayibajije namushaka kubitana none. Ukabona yagaza nko ku gipangu. Yewe njya nyihobera mu mwuka. Hari igihe nti Yesu, I love you.
hita nigira gutya noneho njye nyibona nta kintu nayibaza ngo nayihobera byonyine nayihobera nkayibwira ni uwambereye umugabo najyaga mpobera nkahobera nk'umwuka gutya ariko nayigwamo bye nkayibwira ntiwamfashe neza we nayihobera umugabo mwiza ntacyo nayibaza ntacyo nayibaza nayihobera we nayihobera nkabwira ni umugabo mwiza ko kuri uwambere wamfashe neza mu bagore baba mu mujyi wa Kigali umugabo wa Father Jesus umugore wa Father Jesus nayihobera nkayibwira ntiwarakoze ubundi nkayireba nkayibwira ni I love you ntuwagize neza kuko ibyo twasezeranye yarabisohoje. Mama Charlene Imana yiteye umutoma umugabo muteye umutoma mwese abadukurikiye reka tubashimire mwakoze cyane twabanye muri iki kiganiro cy'umugisha. Mama Charlene atubwiye ibintu by'umumaro turamushimiye urakoze cyane Imana igumugisha. Ubutumwa waha abadukurikiye kugira ngo tugusezere. Ubutumwa naha abadukurikiye ntakagira umuntu ugira stress ngo avuge ngo abantu bashize ntabwo abantu bazajya mu ijuru. Nagira ngo mbabwire ngo mufate ubugingo bwanyu mu bubitse umuremyi wanyu kandi ibyo kuvuga ngo abantu bashize buryo uko bapfa niko havuka abandi kandi nabo uvuga ngo bashize nta n'uwabimenya nimba ariho bajyaga kuko burya Imana bari kujyayo niyibazi imucogore ntimucike intege aho tuzajya tunanirwa Imana izajya iduha imbaraga. Amen. Kandi umutima wawe ntuzicireho iteka. Amen. Wivuga ngo sinabibasha nge sinabishobora uvuga uti kujya mu ijuru nabihera he kuko imbaraga dufite ntinyi ariko imbaraga z'Imana yacu ni nyinshi. Shitani nakubwira ngo iki cyarakunaniye ujye uvuga ngo amaraso ya Yesu n'imbaraga z'Imana zirahari. Uzi ko hari umuntu wambwiye ngo nge nzajya kuzimu ndabizi sha nkumva arambabaje yamaze kwicira ubwo umva nteye agahinda nukuri burya kubera Imana warijyamo nukuri pe ujye usenga ubwira Imana ngo uzameherezo byiza ugerageze gukiranuka nibikunanira ubwira Imana iguha imbaraga kandi nagira ngo mbabwire ngo mu ijuru ni heza. Amen. Mu ijuru ni heza ujye utinya ahantu tutazapfa ngo dupfushe ahantu tutazarwara ngo turwaze ahantu tutazasenga ngo tubwirize ngo tuzaba twibera muri furi gusa. Imana izafata gitari giducurangira haleluya izafata mushwari iduhanagura amarira yose twarize. Niyo mpamvu tugomba kuri niwibeshya nturire ntabwo uzahanagurwa. Abantu rero mwarize n'abarira cyane n'abandi muzarira nurira ujye uvuga uti amina urarira burya ngo ntinayajugunye yashyira mu icupa kandi Imana izaduhanagura. Inaha ntabwo ari iwacu ikindi mujye mubinaha nk'abatazahaguma mujye mukora nk'abazagenda. Inaha twahubaka amayetaje twahashyira ibiki tuzahava tutabishaka tuhave tunabishaka. Hari ahandi hantu Imana yaduteganyirije hanyuma aho muri kuva mwihabika byinshi hanyuma ngo aho mujya muhabike bike. Uribaza kuko umuntu nkawe wize hari aho wagafasha imitungo yawe yose ukayibika aho uri kuva ariko aho uri kujya ukaba ubona upfa hari n'intebe ugira mu ijuru niko uzajya mu ijuru ube mu manegeka uzajya mu ijuru wicare kuri sheze inaha wicara mu madiba nujya mu ijuru uzabe mu nzu ya sima inaha wicara mu makaro mwashatse imirimo. Ubundi abantu bize najyaga mbemera ariko njya ntinya umuntu wize nkayo wize ariko inaho ukajya uharunda byinshi kandi ejo bundi uzahava ahubwo aho uri kujya uba ari gukira byinshi. Ubundi mbifurije amahirwe masa. Inshuti z'umusaraba mwese Imana y'umugisha. Mama Charlene turamushimiye nibwo tuzamutumira kandi tugarutse nanone tuzatangira tuganira ku mirimo kuko bisa n'ibimurimo cyane. Hanyuma reka mbashimire nge na Rikuzo Emmy Imana y'umugisha turashimira ariko ubuhanga bw'ibyuma badufashije kugira ngo amajwi n'amashusho abageraho neza. Amen.